Urupfu rwa Nkundiye. Haciyeho iminsi Rwabugili araza inkera y'imihigo yo gutera kw'Ijwi. Umutwe w'ingangurarugo utangira guhiga. Ukabamo Rwanyonga rwa Mugabwambere, Rwanikirankona rwa Nkusi, ingangurarugo itomvokoye, akaba ingenzi cyane. Nuko atangira guhiga muri icyo gitaramo, avuga ko nibatabara kw'Ijwi azarusha agatanga Nkundiye Rwabugili. Ati ninjye uzamwica. Muri iyo mihigo Mugabwambere se wa Rwanyonga akaba ahari. Yari atuye i Rubengera ku Kibuye, nawe umuhungu we Rwanyonga agatura i Munyiginya ho mu Buganza. Rwanyonga amaze guhiga atyo, Rwabugili ararakara kuko Rwanyonga yavuze ko azamuhiga akamutanga umuhinza imbere y'inteko y'abantu benshi. Mugabwambere abonye ko Rwabugili arakaye, agira ubwoba, abwira Rwanyonga ati urarikoze. Rwanyonga ntiyabyitaho, akora ku bagaragu be, yambuka Nyabarongo ajya iwe i Munyiginya. Amaze gutirimukaho, Rwabugili aratabara atera kw'Ijwi. Mugabwambere abimenye atuma ku muhungu we ikitaraganya ati wahize na Rwabugili none yatabaye, nawe uracyaryamye iwawe. Rwanyonga asera mu birere, afumyamo, agenda ijoro ryose ataha i Rubengera kwa se. Agezeyo abagira ikimasa imandwa zitwa itariro. Bamaze kukibaga botsa inyama bararya. Bamaze kurya, Rwanyonga ntiyatindiganya aratabara. Ageze ku Kivu asanga Rwabugili yambukanye n'ingangurarugo. Bageze kw'Ijwi batangira kurwana n'abaho. Rwanzikanye mu nkoko za mbere. Rwanyonga ahageze ntiyajya ku rugamba mu bandi, aca inyuma y'urugo rwa Nkundiye, yurira igikari, arasimbuka agwa imbere, asanga Nkundiye aho yicaye ku nteko, amutera icumu, amucura inkumbi, aramushahura, amuca n'umutwe. Igihanga arakibangatana, akijyana imbere y'ingangurarugo, akicaraho, ashinga amacumu ye. Bamubonye bamenya ko ari Nkundiye yishe. Rwabugili ati ni mu mpeke. Bamuheka mu ngobyi yitwa Masimbi, ajyana na Mugugu wa Shumbusho. Ijwi riratsindwa, Rwabugili aratabaruka. Ariko atabaruka arakariye Rwanyonga cyane kuko yamurushije. Abatware bakuru bari aho babaza Rwabugili bati igituma urakariye umuntu wagize akamaro kanini urabiterwa n'iki? Rwabugili atangira kudohoka, ariko ababaye cyane kuko Rwanyonga yamurushije akica umugome bahiganiweho. Barambuka bataha i Rubengera kwa Rwabugili. Ateranya ingangurarugo n'incozamihigo, ababaza uko akwiye kugenza Rwanyonga. Bati ubusanzwe umuntu wishe umuhinza aragororerwa maze agacibwa mu rugo ibwami kugira ngo atongera kubonana n'umwami, bikamutera igisare, naho ubundi nta kindi bamutwara. Rwabugili amaze kurakuruka ahamagara Rwanyonga, barara inkera, amwicaza ku bibero bye, aravuga ati ubundi muzi ko umuntu wicaga umuhinza yacibwaga mu rugo ibwami ngo atabonana n'umwami bikamutera igisare. None nge ndabyanze, ciye iteka ko umuntu wese uzica umuhinza azajya agororerwa gusa ntacibwe mu rugo, kuva ubu ndiho ndetse no ku zindi ngoma bizajye bigenda bityo. Nuko ingangurarugo n'incozamihigo barahimbarwa, baririmba Rwanyonga kuko yabaye intwari. Rwanyonga arusha Rwabugili atyo kandi akira atyo. Ariko Rwabugili akomeza kugirira ishyari Rwanyonga kugeza igihe batabariye i Bunyabungo ku gitero cyo ku Buntu Buzindu akagwayo. Ni ukuvuga igitero cya